ataza kugira abandi bantu baza kubamwegera kuko ahamanukaho ndizera ko uno musore aza kuba yitwara neza kuko niyo specialty ye ariko akeneye protection bageze hano kubasa nabaza mukabajya kwa gitwaza nguwo rero arimo arakata kuri Prince House abahazi aho atangiye kwerekeza za Alpha Palace yerekeza za Rond Point Sonatube hariya cyangwa se yegera neza muri Kicukiro reka twizere yuko igikundi cyangwa se ya Pleton cyakivungiye cy'abakinnyi bandi bataza wenda kumusatira nkuko mugenzi wanjye bivugaga hano hakenewe protection David hano wenda ari naho wenda ubusesenguzi bwawe bukeneweho gato kumva ni gute umukinnyi abari wenyine ariko bakamuproteja bagenzi be ni gute umuntu aproteja mugenzi we mu gikundi kingana gutya bongera ngo technically kugira ngo uno musore bataza kumukurura urabona ko hariya hari Pireto bisaba ko abandi basore bagera kuri batanu kuko ubundi abarimo umwe ugenda uva inyuma ajya kwaka message abatoza yizanira abandi mvuga ngo abandi batatu bose basigaye bagomba kujya imbere bagomba gukoresha uburyo bakora nk'ikintu kimeze nk'umurongo ku buryo bose baba baringaniye hanyuma bakajya imbere ya kiriya gikundi noneho kiriya gikundi bagiha kadanse uvuga ngo bakagiha ritime icyo bagiha ritime cyangwa se umujyo bagenderamo bajya iburyo bakajya ibumoso baza kwatakira hagati bakatakira hagati kugira ngo mbohe kadanse ritime yabo imanuke hanyuma uno musore aza kubura cyane uri imbere ugomba kuba uhindukira ukareba inyuma ese umujyo barimo ni uwuhe ni gute bagomba kubyifatamo ni ukuvuga harimo gukururana mu by'ukuri mu yandi magambo yo bavuze gukururana wagira ngo hari imigozi ariko ni uburyo uha bagenzi bawe wa mujyo bagenderamo ndakeka ko urabona ko nawe ari kugenda akajisho inyuma akareba ese bagenzi banjye akazi bari kugakora gute kuko nta telefone iriho nta headphone yambaye cyangwa se ekuteri kugira ngo yumve ariko urabona ko atangiye gucunca umukariya za Sonatube mu kanya gato cyane mu by'ukuri mu gihe kitarenze iminota icumi ndabona ku masaha yacu hano ni saa sita n'iminota mirongo itatu n'itandatu ni ukuvuga byakagombye ubundi kugera saa saba zibura iminota icumi turi kumwe nabo hano Kicukiro centre rero nk'uko mubibona mu by'ukuri umusore akomeje kubyitwaramo neza abazi umujyi wa Kigali rero bakaba bakomeje yinjiye neza muri rompuwe ya Sonatube akaba agiye gucurika azaza Rwandexi hanyuma rero ngira ngo edi ikintu umuntu yababwira ni uko uno musore Mugisha Moise uyu nguyu ari umusore ukomoka hariya za Busogo akaba ubundi yaratangiye atwara abagenzi bisanzwe anyonga igare yari umunyonzi ashyiraho abagenzi baba n'ibishyura igiceri cy'ijana ariko kugeza ubu ngubu uno musore wariya ibusogo bakaba bageze neza muri kilometero imwe nayo itageramo neza baraba batangiye gukata hano Rwandexe ari nako bazamuka muri uyu muhanda werekeza hano Kicukiro centre David nk'uko ubona neza bageze Rwandexe ahazwi nko kwa Gitwaza hariya barimo barakata yamaze gukata yerekeza kwa Gitwaza urabibona ko ubu ngubu noneho agiye guterera ka gasozi abantu twavuga ko ari mesaje atangiye gutanga hanyuma rero indi information navuga ko hari na byiza ni uko nivuga ngo hahandi muri intermediate sprint handi ya kabiri Bonaventure Uwizeyimana wati mu Rwanda ariwe waje kwegukana u Rwanda ku mahanga abantu mugenda mureba hano rero harimo abantu barimo kwishimisha ino Tour du Rwanda nayo ni ubundi buryohe nayo iri kutugaragariza kwereka abantu ko bashobora kwishimisha cyangwa se bashobora kugira ikintu batugaragariza ndabona ababigize umwuga rero ubu ngubu aribo bagiye kuza ndabona ya moto ya polisi y'igihugu ndetse na ya moto dore mvuga ngo izo ni za moto ngabo rero ubaho ni kameramani wacu nawe yemeye arazamuka kuri ibya uruvuga ngo ari kuri noye tashe hejuru iri soko rishyashya niho agiye gufatira ino shoti ya hano urabona ko abakameramani bacu bari gukora akazi neza urabona ko rero izo ni za moto zimwe zibanziriza abakinnyi muri rusange hanyuma ngiyo rero imodoka za bamwe mu bayobozi bisiganwa muri rusange nazo zikaba zatangiye kuhasesekara bivuze ko umusore yatangiye kwegera hano ubundi imodoka ihageze biba byarangiye David dore ngabo aha Mugisha Moise Mugisha Moise akaba bamunyuzeho Mugisha Moise bamunyuzeho abasore bo muri Telecom Marseille
bishasa mwitiriza abakinyi muri rusange hanyuma ngiyo rero imodoka za bamwe mu bayobozi bisiganwa muri rusange nazo zikaba zatangiye kuwasesekara bivuze ko umusore ubundi imodoka ubundi imodoka ihageze babyarangiye David dore gabo aha babu musha moize musha moize akaba bamunyuzeho bamunyuzeho akaba bamunyuzeho mugisa moize bamunyuzeho abasore bo muri Telecom Marseille Musha Samweri Musha Moiza akaba yatakaye yatakaye cyane Ola la ndabona abanyarwanda basigaye cyane hanyuma abasore barero umukinyi wa Astana akaba uyu guri akaba ari umukinyi wa cyane ni Astana rero igeze Astana rero akaba ari uyu bamwita Contreras Pinzoni Rodrigo akaba ari umunyakolombia akaba ari we ubaye uwa mbere kipe ya Astana rero ikaba ngo byukusenge amaze kumbwira ko ekipe ya Astana ndetse ari ekipe bo babonye ko akenshi yabagoye muri no tour imwe cyangwa muri no etape ya mbere yo kuri uno munsi wa mbere waturutse 2019 iri kuri kabiri nicyo kimwe ntabwo yabeshye mu byukuri byagaragaye uburyo ki ekipe ya Astana yabashije kujera cyangwa se kwitwara neza muri no minota ya nyuma urabibona ko bagerageje mu byukuri kujera ndetse no kwegerana bityo baza gukora ikinyuranyo ariko ikipe ya Delco Marseille by'umwihariko yo yaje kugaragaza ko Delco Marseille yakoze ikintu kidasanzwe kuri gestion yagize nkaho yibagizamo abantu bagakomeza kurangarira yaba abanyarwanda yaba ekipe ya Astana kugira ngo baze gukrea difference kuri wa munota wa nyuma ariko David nkuko tubireba hano kuri resultat cyangwa se final result nkuko aba organisateur cyangwa se abategurishanwa babitugezaho ngibyo rero ibiryo bikaba ari ibihembo batangiye gutanga uwo ngo rero none musore Fidel Alessandro uyu akaba ari umutariyani akaba ari nawe wukanye ino etape akoresheje amasaha abiri iminota 41 n'amasegonda 32 rero ukabona bari kumushyikiriza ibihembo nk'umusore wabaye uwa mbere birumvikana cyane David ariko si wo mwenda wonyine ajya kwambara kuko hari ukuba yatsindiye kano gace hakaba n'undi mwenda wihariye nibyo nyuma y'uyu mwambaro wa stage araza guhita ahabwa umwambaro w'umuhondo w'umusore uza kuba yahise abandi ku rutonde rusange hanyuma rero kuri no etape uwabaye wa kabiri ni Depsai Abraham Yakobo wa Eritrea akaba yanganyije ibihe n'uno musore Fidel Alessandro hanyuma ku mwanya gatatu waza Kasper Weski bamwita Plaise Maso akaba ari uwa Telecom Marseille akaba Jukusenge Patrick akaba na kapitani w'ikipe ya Benediction uyu niwe waje kuza hafi kuko ngira ngo yaje ku mwanya wa cyenda akaba yasizwe amasegonda atandatu n'uno musore Fidel Alessandro wabaye uwa mbere ngo rero Alessandro rero nk'uko bivugaga David nyuma yo kwambara umwambaro uwatwaye cyangwa se agace ka Kigali Rwamagana Kigali akaba ahawe undi mwambaro wo kuba ari we ubu ngubu uyoboye rino rushanwa bidasubirwaho akaba ari we ejo mu gitondo uzaba uyoboye bagenzi be yambaye umwambaro w'umuhondo David rero kwambara umwambaro w'umuhondo byongera inyota David bikongera na bwa bushake ngo rero Alessandro